nkomeje kuguha ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko wiyumvira icyanga cy'amagambo aba agize umwandiko. Reka twinjire muri uyu mwandiko ugira uti amaraso y'ikinyogote. Intare umwami w'ishyamba yarwaje umwana ibura ibitotsi ikagira arayomongana mu ishyamba ryose iboroga bicika iririra icyana cyayo ibaza imiti bibi by'ubusa umurwayi akomeza kuremba kuko indwara yari yarayoberanye. Intare igeze aho yigira inama yo gukoranya ingabo zayo ngo izibaze umuti wayikiriza umwana. Buri bwoko bwose bw'inyamaswa bwohereza umuhanga bwiyizimo kubuhagararira. Inama y'abahanga ikabamo ingwe, ingeragere, umuhari, inzovu, imparage, amasatura n'izindi. Indwara iranga irayoberana, imiti igeragejwe ikabisubiza urudubi. Abahanga bamaze gushoberwa, nyiramuhari yari ifitanye amasinde n'ikinyogote ishaka kukiroha. Nibwo ibwiye intare iti nyagasani naje ahamvuye mu rugendo rwa kure kandi nahabarije imiti myinshi none nagira ngo mbabwire umuti wakiza umwana. Intare yikubita urwara iti maze ugatinda bigeze ahangaha. Nyiramuhari iti nimuraze ikinyogote umwana anywa amaraso yacyo ashyushye ahage dusigarane umurimo wo kumwondora. Ikinyogote kibyumvise gihinda umushyitsi kiraza n'imbere y'intare gikoma yombi amavi kiyarimiza mu butaka kiti nyagasani sinakwemera ko umwana wawe apfa kandi nshobora kumuvura ubuzima bwanjye ntiburuta ubwe. Cyakora narenzweho nanjye uwo muti naje nkuzi ariko nyiramuhari yawibagiweho ikintu cyangombwa naho twawukuye ndahababwira. Tujya kuza mu nama twagiye kuri ba bandi bagendera ku tuguru tubiri baratubwira bati nimwe mwembi umuti uzaturukaho bazashaka ubwonko bwa nyiramuhari bamuminjiremo amaraso y'ikinyogote umwana birye azakira. Izindi nyamaswa ziteze amatwi ziti nimugire bwangu umwana ataducika. Nuko nyiramuhari bayica agahanga baragasatura bakuramo ubwonko ikinyogote bakivoma amaraso mu mutsi w'ukuguru bayaminjira mu bwonko bwa nyiramuhari babisuka icyana cy'intare. Inama irangira ityo. Ikinyogote kigenda gicumbagira n'ubundi ariko cyari kibisanganywe kuko cyari kimaze iminsi bagitereye umujugujugu mu myumbati. Hashize iminsi ruranga rutwara cya cyana cy'intare. Ngiki cyanga cy'amagambo agize uyu mwandiko amaraso y'ikinyogote ugaragaza urwangano rwari hagati y'ikinyogote na nyiramuhari. Dukomereze muri uyu mugani w'udushwiriri. Ubushwiriri bwari bufite se yarabubyaye ari butandatu hanyuma arapfa. Umunsi umwe bwigira inama buti tujye guhakirwa inka. Ubushwiriri bujya guhakwa. Bumaze kugabana inka imwe burataha. Busohoye bujya inama buti turye iyi nka nitumara kuyirya dusubire kwa databuja aduha indi. Inama yo kurya inka imaze kunoga ubushwiriri butoranya imirimo kamwe kati ndajya gusenya inkwi akandi kati ndajya gukura amashyiga akandi kati ndajya kurahura akandi kati ndajya kuvoma tubiri agakuru n'agato dusigaraho kamwe kati ndabaga akandi kati ndagufasha. Ubushwiriri bujya ku mirimo yabwo. Ubwasigaye imuhira inka burayica burayibaga inyama buzigira neza buratondora. Ubwari bwagiye ntibwagaruka akari kagiye gusenya kagize ngo karavuna urukwi kanyerera intagarane karapfa. Akagiye kuvoma kabona igicucu cyako mu mazi kati yewe wa mwana we uri mu mazi urakora iki reka nze ngukubite. Karasimbuka kitera mu mazi kamera nkeri karapfa. Akari kagiye gukura amashyiga akitura hejuru karapfa. Akari kagiye kurahura kagenda kiruka karanyerera kikubita hasi ntagarane nako karapfa. Aka gatanu n'aka gatandatu twa tundi twasigaye imuhira tubonye ko twarangije kubaga tugategereza utundi ntitutubone turibwira tuti ahari babonye ibyo birira ntibaza. Kamwe kati ngiye gushaka uwagiye gusenya nimubona ndajya gushaka n'abandi. Akandi kati ngiye gushaka uwagiye kuvoma nimubona ndajya gushaka n'abandi. Akari kagiye gushaka uwagiye kuvoma karora mu mazi kabona igicucu cyako kagira ngo ni wa wundi urimo. Karavuga katubonye igihe wagiriye kuvoma ukaba ugejeje iki gihe utaraza. Dore twabuze icyo dutekesha inyama naho wowe wibereye mu mazi. Henga nze ngo kubitiremo. Karasimbuka no mu mazi ngo dumburi kagenda gatyo karapfa. Akari kagiye gushaka akagiye gutashya kabona kari mu nzira gatandaraje katazi ko kapfuye kati igituma baheranye inkwi tukaba twabuze icyo dutekesha n'iki twarangije kubaga kare naho wowe wigaramiye mu nzira nta soni reka nze tubonane sha. Kagenda kiruka gakuba ijosi karapfa. Udushwiriri turimbuka dutyo ntihasigara nako kubara inkuru. Inyama ziribwa n'ibisiga. Icyanga cy'amagambo agize umwandiko tugikomereze muri uyu wa Bakame n'akanyamasyo.
kera habayeho bakame n'akanyamasyo bakaba inshuti. Bakame yari izwiho kumenya kwiruka cyane. Umunsi umwe bakame abwira akanyamasyo ati ni wowe ugenda gahoro mu nyamaswa zose nabonye. Bakame agahora aseka akanyamasyo. Byatumye akanyamasyo karakara cyane. Umunsi umwe akanyamasyo kabwira bakame kati ngwino turushanwe kwiruka. Bakame araseka cyane ati ha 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 ha, wagicucu we uravuga iki? Bakame aza kwemera, bemeranya gusiganwa ku wa gatandatu nyuma ya saa sita. Intare yaje kwirebera iryo rushanwa, n'izindi nyamaswa nazo ntizahatanzwe. Inzovu yagize ikivuza umutonzi wayo, irushanwa riba riratangiye. Bakame yirutse cyane, akanyamasyo gasigara inyuma birakayobera. Mu kanya bakame abageze kure, icyo akanyamasyo kashoboraga kubona ni umurizo wa bakame gusa. Bakame ageze munsi y'igiti gifite igicucu cyiza, atereka nduhuka iminota mike, akanyamasyo ntigashobora kumfata. Hari hashyushye cyane maze bakame atangira kugona. Bakame arota neza cyane. Akanyamasyo karatinda karahagera, kabonye bakame asinziriye karomboka kamucaho. Ako kanya akanyamasyo kaba kageze ku murongo barangirizaho, hari inyamaswa nyinshi zitegereje kureba utahana intsinzi. Akanyamasyo kegereye umurongo, inyamaswa zikoma mu mashyi ziti oye oye oye. Urwo rusaku rwinshi rukangura bakame iti ye. Yibuka iby'irushanwa, agerageza kwiruka agana ku murongo, ariko ntibyari bigishobotse kuko akanyamasyo kari kamaze gutsinda. Icyanga cy'amagambo agize umwandiko tucyanzurire muri uyu wa Bihehe yagiye i Nyanza kwiba ingoma. Umunsi umwe Bihehe yagiye i Nyanza isanga basinziriye, iterura ingoma iyigeranye ku manga, ingoma iragwa irivugiza. Bihehe irahunga ihura n'intama. Bihehe iti wa mugabo we urava he? Intama iti ndava i Nyanza. Bihehe iti hari mateka ki? Intama iti hari iteka rica urugomo. Bihehe iti wibeshye. Intama iti reka dusimbuka ririya riba, nitumara gusimbuka ndakubwira andi mateka y'i Nyanza. Bihehe iti ni koko. Intama iranyaruka irasimbuka. Bihehe isimbutse yikubita mu iriba. Intama irigendera isiga Bihehe muri iryo riba yivurugutamo. Intama igeze kure gato ihura n'agakima. Agakima kati niki ko wiruka? Intama iti ni Bihehe. Agakima kageze ku iriba kabonamo Bihehe. Katurakora iki aho ngaho? Bihehe iti naguye muri iri riba, ariko uwankuramo namugororera. Agakima kayihereza umurizo, karayikurura ivamo. Bihehe imaze kuvamo yanga kurekura umurizo. Agakima kati ndekurase. Bihehe iti nkurekure ungiriye neza. Agakima kandi karahagoboka katijugunya ku gakima hejuru, nikamanuka umire. Bihehe kajugunya hejuru, igiye gusimbuka kugafata igwa muri rya riba. Udukima twombi turigendera. Bihehe itayiwe, umushotsi wa mbere unsanga aha aravuza induru, maze abantu benshi baze banyica. Ngiyi ingaruka yo kugira nabi. Mwiyumviraga icyanga cy'amagambo musanga ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Byumve nibyo, ukore subscribe, comment, like na share, bigere ku bandi nabo ntibacikwe n'icyanga cy'amagambo agize imyandiko. Naho butaha.